Yose ashimwe nongeye kubasuhuza abakunzi ba channel ab'Imana bera. Imana ibaha imigisha kandi imbaraga z'Uwiteka ziboneke muri mwe. Nongeye kubasuhuza kandi mbishimira mbabwira nti mwarakoze cyane kugenda mukanda subscribe kuri channel zacu ab'Imana bera, ndetse mukagenda mukurikirana n'irivuga butumwa. Benshi mwaje mutanga comment mugira muti amena, nibyo twarabibonye. Amahoro y'Uwiteka abane namwe. Rero mbifuriza kugubwa neza, mbifuriza ishya n'ihirwe muri ubu buzima ndetse muri aka kazi muhoramo ka buri munsi. Yesu wo mu gihugu cyo mu ijuru abane namwe kandi ajya bishimira uko bukeye n'uko bwije. Reka mbasabe mbabwire nti Yesu avura indwara ziri muri mwe, Yesu yongera abagarukeho, Yesu yongera abarengere. Birashoboka ko inyatsi zari zarakuzengereje, birashoboka ko ibibazo byari byarabaye byinshi, birashoboka yuko urwa rwawe rutari rwubatse, birashoboka yuko wari udafite kirengera cyangwa kivurira, ariko humura, Yesu ari mu kazi. Humura, Imana ije mu zawe, humura, Imana ije kukurengera. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yesaya ibice 41, twumve ukuntu havuga. Nababwiye ko nitwa Uwimana Jean Claude kandi mbabwira yuko ndi umusore, ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana ishimwe. Reka mbonereho gusuhuza abadeperi aho muri hirya no hino, abayoborwa n'umwuka wera, nibo bana b'Imana. Reka mbonereho gusuhuza abanyagatulika aho muri hose. Reka mbonereho gusuhuza abisilamu. Reka mbonereho gusuhuza abadivantiste. Reka mbonereho gusuhuza abayehova. Reka mbabwire ngo shalom shalom kandi amahoro y'Uwiteka abane namwe. Imana rero ishimwe kandi Imana isingizwe. Turacyasenga cyane kuko Yesu ataratubonera telefone yo gukoresha ngo tujye tubashyira kuri live. Benshi mugende ngo muhamagara mutanga ibitekerezo, kubera ko ndababwiye ko iyi telefone ifite ikibazo, yarapfuye, ariko twiringiye ko Yesu azabizana byose. Imana ishimwe rero. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yesaya ibice 41 umurongo wa 5. Turasoma tugeze muri 16, hanyuma twumve icyo Uwiteka ari kuvuga ku bantu be, twumve icyo Uwiteka ari kubwira twebwe. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo ibirwa byararebye biratinya, impera z'isi zihinda umushyitsi, abo ku mpera z'isi bigira hafi baraza. Reka iyo ni ijambo tugiye gusengeramo. Haravuze ngo ibirwa byararebye biratinya, impera z'isi zihinda umushyitsi, abo ku mpera z'isi bigira hafi baraza. Imana ishimwe. Mwami Yesu ntama w'Imana wo ukuraho ibyaha by'abari mu isi,